Ndabasuhuje abakomeje gukurikira ibiganiro bya Connection TV muri studio muri kumwe na Rari Muganwa. Abakomeje no kubashimira abakomeje gukurikira ibiganiro Connection TV ibageza. Uyu munsi dufite abatumirwa kandi nizera ko ibiganiro turi buze kugirana nabo biri bugirire akamaro benshi. Ndagira ngo mbaho umwanya babibwire. Murakoze ku ijambo. Nitwa Jean de Dieu Karera, nk'abandi umunyarwanda utuye hano muri state ya Maine. Nk'abandi umunyeshuri nkaba mfite n'akandi kazi nkora mu buzima busanzwe. Urakaza neza muri studio ya Connection TV Karera. Murakoze, nanje nitwa Belyse ndayikunda, ndi umurundi kazi aba muri Maine. Ndamaze imyaka irenga hafi 10. Nkaba ndi umunyeshuri ariko kandi nkaba mfise n'akandi kazi mu buzima busanzwe. Belyse turakwakiriye muri Connection TV. Murakoze. Karera nagira ngo mbabwize kuri birashimishije ko mwa kiri ubutumire bwacu n'iby'agaciro ko mwaje kandi ibiganiro tugiye gukora ndibwira ko biri bugirire akamaro abantu benshi natwe turimo ko murabizi ko buri munsi umuntu ariga. Karera numvise muvuga ko mukora muniga, ndashaka kubaza ni gute ukora ukaniga, kandi ko mbizi ko ari ibintu bigoye ubikora gute? Murakoze ko kumwe umwanya ko ma ubutumire kuza kuri channel yanyu, ntabwo biba byoroshye ariko tugerageza kubihuza. Amasomo yanjye ageze ari hafi kurangira ariko mu myaka yo gutangira biba bigoye cyane. Bisaba kugomba kumenya icy'ingenzi, kumenya umwanya wawe uburyo ugomba kupanga neza kugira ngo amasomo yawe priorite n'akazi nako gakorwe kandi byose bigende neza. Mu gutangira biragoye kubera ko ugomba no kubaho ubundi buzima bwose busanzwe, ariko buhoro buhoro iyo ufite intego, ikintu cya mbere aba ari ukugira intego ukamenya uburyo ugomba kwigeraho. Rero mfata icyemezo cyo kusubira mu ishuri nuko nari mfite intego nshaka kugeraho, nubwo byafashe igihe kirekire ariko navuze ati ngomba gukora iki kintu nibura nkakirangiza. Nka rero uyu mwaka aribwo nzarangiza amasomo yanjye, akaba ari ibintu nanjye binshimishije, ariko muri byose nubwo byabivunanye n'intego nari mfite. Ntabwo biba byoroshye kwiga ukanakora muri iki gihugu. Belyse, nawe uvuze ko wiga ukanakora, wowe bimeze bite, bikorohera gute? Nibaza ko atari ibintu byoroshye nk'uko yabivuze, ariko ikintu yavuze ngira ngaruka ko cyane nuko iyo uzi intego ufise ikintu ubigusaba gukora sacrifice. Rero mu kugira ngo wige kandi unakore ni sacrifice uri kurakora. Iyo wize ukenera no gukora kugira ubone amafaranga yo kugira ngo wishure yaba kubayeho acanka yandi ma bills muri Amerika, aba bills urabizi. So tugomba gukora ariko kandi tukagomba kwiga kugira ngo dushikire tugere ku ntego dufise. Cyane nkomoje ku kintu mwese muvuze ngo ugomba gukora kugira ngo ugire aho ugera. Kare reka nkubaze ikibazo abantu benshi bashobora kuba bibaza. Kare numvishije uvuga ko ufite intego ushaka kugera, iyi ntego ni iyi? Intego nari mfite nuko njye ndi ngera muri iki gihugu, navuye mu Rwanda mfite licence, bachelor's degree, nize muri kaminuza nkuru y'u Rwanda cyangwa icyahoze ari KIST. Ariko nk'umuntu wari wimukiye muri iki gihugu mu gutangira ubuzima bushya, ntabwo byari byoroshye kuba nahita mbona akazi nkoresheje diplome nakuye mu Rwanda. Icyo gihe rero maze kureba ukuntu imibereho bimeze bitandukanye, ukuntu iyo udafite diplome cyangwa degree runaka muri iki gihugu waboneye muri iki gihugu bikugora kubona akazi, nibwo navuze ati ubuzima bwanjye kugira ngo buhinduke bumere neza mu gihe kizaza nuko ngomba gusubira ku ishuri. Ntibivuze ko nta butari gukunda iyo nza kuba mpitamo gukora utuzi tundi tugiye dutandukanye, ariko icyo kintu cyo kumva ko nkunda kwiga muri rusange. Akaba rero nubwo unavuze ati kwiga nicyo kintu mbona ko kizamfasha nibura kuba nagera nahindura ubuzima bwanjye muri iki gihugu nabasha kubaho uko nabyifuza. Nicyo kintu cyatumye cyampaye ingufu zo kumva ko ngomba gusubira mu ishuri. Belyse, wowe intego yawe ni iyihe yatumye ufata icyo cyemezo? Ikintu nyamukuru nibaza cy'intego yanjye mu kugira nshobore gufata icyemezo cyo kujya ku ishuri, nibaza ko ni ahanini ni kuronka ubumenyi. Iyo ufise ubumenyi biguha gushika ahandi hantu, biguha kuguruka, biguha gushobora gukurikirana inzozi wamye ufise. Jewe icyo niyo ntego yanjye nyamukuru, kuronka ubumenyi.
ubwo bumenye ari bwo bazoshora kumfasha kugera ahandi kugera kuma kunzozi zanje kugera kubyo ntegekanya gukora mu buzima mu myaka iri imbere Beri wakangurira gute abantu bari munsi yawe yuko ibyo wahisemo cyangwa uri kugeraho nabo bashobora kubishobora kuko hari abantu benshi baza hano bajya mu kazi bakumva ko kujya kwiga bidashoboka nimba mwarabishoboye ni gute mwa motiva cyangwa mwagerageza gukangurira abandi ko bishoboka ni nk'igice wabwira urubyiruko ruri hano ko ibyo bintu bishoboka wabasobanurira gute so icyo no hamagarira abandi ba jeune kugira ngo bige nuko muri kino gihugu ntitwakivukiyemo hari ibintu byinshi dukenera kumenya kugira ngo dushobore kugera aho abandi bageze wavukiye ngaha n'utavukiye ngaha hari ahandi hantu hari ubumenyi abafise utwe tutaba dufise kandi ubwo bumenyi ntituzobukura mu buzi ubwo bumenyi tubukura kenshi ku ishuri uretse ibyo twiga gusa habaho no ku networking guhura n'abandi ukumva ingene batekereza so no bahamagarira cyane yuko bogerageza bagakora iyo sacrifice kugira ngo baze bige kandi bizobafasha kugira ngo bakore intego zawo bashike kuma objectif bafise kandi mu buryo bworoshe butagoranye kubera nibaza yuko ishuri iyo urihejeje rigufasha kugira ngo rigufasha riranakuguruka kugura mu mutwe kungene wakora ama projet yawe ngene wabikurikirana kuruta uko wagenda ubaza umuntu ugenda ukebuke kandi bifata n'umwanya munini utaronse ubumenyi buciye mu ishuri. Bere urakoze cyane. Mu bantu nagiye mbaza benshi bavuze yuko kwigana bigoye. Kare sinzi nimba ari byo ariko nkamwe muri mu mashuri kandi nkawe wenda kurangiza ushobora kubwira abantu batekereza ko kwiga muri Amerika bimeze bite. Kwiga muri Amerika biri mu buryo bwinshi bigiye butandukanye nkatwe wenda nk'umuntu ubutuye hano tuba dufite akazi dukora gasanzwe ukora amasaha 40 mu cyumweru cyangwa se unarenza ukaba ufite no kwiga ushobora kuvuga ko ufite amasomo 4-5 afite mu makredi ageze nko kuri 16-20 icyo gihe babigoye cyane kugira ngo ubifatanye ariko ikintu cya mbere iyo maze kumenya ngo ni ibi ngibi nshaka kwiga ni iki ngiki numva umutima wanjye ukunze ni iki ngiki numva nashobora ugerageza nawe gukoresha uburyo bwose bushoboka ukagira ukabiha priority ugaha priority amasomo yawe byaba na ngombwa se ikintu ukora kugira ngo hano kwiga bikorohere ukagabanya ama expenses ushobora kugira atari ngombwa mu buzima bwawe niba utuye ahantu hahenze ukabona ko utabona umwanya uhagije wo gukora kugira ngo uhishyure ubwo ugomba kuhimuka niba se utwari ubona imodoka utwari imodoka ihenze ukaba udashobora kuyafordinga icyo gihe n'amashuri ufite ugerageza gufata imodoka ijyanye n'ubushobozi uzajya ukora niba se hari ikintu runaka ugomba kwigomwa mu buzima iyo vacance wenda niba wayifataga nka kabiri mu mwaka ukumva ko ugomba kugabanya amafaranga gutanga muri bivuze ko ugomba kugabanya amasaha ukora ukayashyira mu ishuri mu bintu byinshi cyane no mu buzima busanzwe rero ikindi kintu kiba cy'ingenzi ni ukuvuga ngo twese turi hano tuba dufite imiryango dufite inshuti aho rimwe na rimwe biba bikugora nuko uba wumva kuvuga ndashaka kugira amanota meza mu ishuri ariko nabwo sinshaka gutakaza ubucuti mfite n'inshuti zanjye icyo kintu nacyo ukabasha kumenya kukiba hejuru cyane kubera ko rimwe na rimwe nabwo utabashe kugikontrola ngo uvuge ati inshuti zanjye nzajya nzigenera uyu mwanya amasomo yanjye nyagenera uyu mwanya hari igihe bishobora kurangira usanga byose utari kubikora neza za nshuti zawe ntabwo uzibona muzi w'umwanya kuko byakagombye no mu ishuri ugasanga utabiha umwanya rero icyo ibyo bintu byose uba ugomba kuvuga ati ngo ubu buryo numva bumbereye ya ntego twavuze ukabasha kuvuga ati kugira ngo nyigereho ni ibingibi nzigomwa ariko iyo umaze kubishyira ku murongo byose birashoboka biba bivunanye mu buryo bw'abantu biga wenda twebwe kuri twe tuba tudafite turakuze ntabwo ari nk'abana bavuye muri high school bagahita batangira tuba dufite n'izindi nshingano wenda imiryango yacu aho iri hose yaba muri iki gihugu se no mu Rwanda aho twabasize cyangwa mu Burundi ariko ugomba kuvuga ati intego yanjye ni ngiyi nguyu umwanya
ngomba kugenera buri kimwe muri ibyo bintu byose mbashije mvuze mu kanya gashize. Karera na Belyse nk'abantu bari muri Afrika bashaka kohereza abana babo kwiga cyangwa umuntu yifuza kwiga hano. Ni ubuhe buryo mwababwira bakoresha kuko tugomba kuzajya tugerageza gufasha abantu batwashyize hariya tuborohereze kuba baza kwiga hano. Twabonye ko kwiga hano byoroshye umuntu yize muri sisiteme hariya kwiga hano biramworohera kuko tuba expose ku bintu byinshi. None waza hano bagushyira mu isomo rimwe wararicimo inshuro nyinshi. Ni ubuhe buryo mwafasha abantu bashaka kuzaza kwiga muri Amerika? Ni gute babigenza gute? Umuntu ushaka kuza kwiga muri Amerika ikintu cya mbere yamenya birahenze. Ngo bisaba ko ufite ikofi imeze neza. Niba ushaka ko umwana waza kwiga muri iki gihugu uba ufite ikofi ihagaze neza. Niba udafite ikofi ihagaze neza umwana wawe abe ari umuhanga bimwe bikomeye. Ku buryo nakora ama application ku mashuri ya hano bazabona ko ari rya jambo Belyse igeze gukoresha ari potential afite azaza akagira. Icyo hari kuba ufite ubushobozi amafaranga kubera ko mu mashuri twigamo twebwe wenda dufite amahirwe ko dutuye hano tubona izo benefits zo kumva ko turi abaturage b'intara ya Maine. Ntago twishyura amafaranga y'abanyeshuri mpuzamahanga, twishyura amafaranga y'abatuye hano. Icyo ni ikintu cya mbere kuri cost. Ikindi ni ku muntu wese utekereza kuza kwiga muri Amerika ni gushirika ubute. Gushirika ubute kubera ko ntabwo ukora application ku ishuri rimwe. Nkurikije nk'abantu baba baraje abanyeshuri mpuzamahanga baba baraje kwiga hano, ntabwo baba barakoze application ku ishuri rimwe. Aragerageza agakora ayashoboye yose. Ubushobozi bumwemereye kubera ko baba bagomba gukora izo test z'indimi iyo bari wenda nibura ubu ngubu biri kugenda bihinduka. Ariko ukavuga ati umwana wanjye mutegure mfite ubushobozi akora ama application ku mashuri menshi mu byo byose akora muri za composition cyangwa ese bandika agerageze kwerekana ikintu kidasanzwe aje aza niyo kaminuza ashaka kwigamo. Kubera ko nkurikije ukuntu abanyamerika tubana cyangwa n'abandi bantu bakora bagerageza kureba utwo tuntu dutoya kumva ngo ese umunyeshuri naza afite iyihe apart from kuba mbona ko kuri amanota afite amanota meza ariko nakahe kandi kana azazanira ishuri? Ese hari umukino azi gukina? Niba azi gukina soccer, niba azi gukina basket, ibyo nabyo biri muri mu bintu bashobora gushingira bakavuga ati uyu mwana turabona hari ikintu runaka afite, reka tumufate aze. Ikindi abashaka nk'umubyeyi uri nko mu Rwanda utekereza kuba yakoreza umwana we hano cyangwa se mu Burundi muri iyi minsi birikoroha. Muri iyi minsi birikoroha kubera ko nzi njya mbona hari serivisi zigiye zitandukanye zihari zitegura abana bakabashyira muri formation cyangwa se bakabategura nk'umwaka wose babategura kuza kwiga hano. Nabyo biroro ariko nabyo ntabwo ntekereza ko ari umubyeyi wese w'i Kigali wabasha kubyafodinga gushyira umwana muri ibyo bigo. Ariko iyo ufite iyo dream yo kumva ko Amerika ni igihugu cyiza cyateye imbere muri domaine nyinshi zigiye zitandukanye, ugerageza gushirika ubute ukazajya uwo mwana wawe niba gusabye amafaranga ya internet, niba se ubungubu ntekereza ko na internet iboneka cyane mu Rwanda cyangwa no mu Burundi, ukamu access kuri ibyo akakuganira n'abandi bana se bakavuga ati dukora ibi ngibi. Ntekereza ko ibyo nibyo by'ingenzi ni gushirika ubute ku gushoramo amafaranga mu burezi kubera ko yuri kwinvestisa mu burezi burya ntabwo amafaranga yo mu burezi akenshi ntabwo ahomba yo kwinvestisa kandi mu mwana wawe aba ari byiza cyane. Bimwe mu ntego za Connection TV Karera ndagushimiye nuko tuzatugereza gukonekta abantu baba diaspora n'abandi twashyize muri Afrika kugira ngo tuborohereze tubahe amakuru tubafashe. Ndagushimiye kuba ugerageje gutanga ubutumwa. Hari nk'ababyeyi bahora bibaza uburyo abana babo bashobora kwiga muri Amerika bafite n'ubwo bushobozi ariko batabona amakuru. Nimpamvu ngushimiye kuba ugerageje gutanga muri make uburyo unababwira neza imwe mu mbogamizi abantu bitegura kohereza abana babo kwiga hano. Belyse, kuri wowe ni ubuhe buryo ubona twafasha abantu bashaka kuza kwiga hano yenda nk'abafamiliye cyangwa n'abandi bantu twashyize? Nihe ni ubuhe buryo ubona bworoshye twakora? Ese hari website twajya tubereka? Ese hari uburyo ibigo bitanga uburyo bworoshye kugira ngo abantu biyandikishe? Wowe kuri wowe urabyumva gute?
Chambere novuga cyane nuko nahanura ababyeyi bari mu Burundi cyangwa bari mu Rwanda nuko ni byiza cyane ko bawurungika abana babo hageze ko baje muri college gituma mvuga gucyo nuko nagiye ndaba ababyeyi barungitse abana bakiri bato bakaza bashikira mu high school baje mu secondaire iriya base duha dufite muri Afrika ibikenewe indero discipline kujya tuba twabira dufasha cyane kugira ngo dushobore gutera imbere muri university so ni byiza cyane ko iriya base bo yironkira muri mu Burundi cyangwa mu Rwanda cyangwa muri Afrika hama bakaza ngaho muri ico nico ca mbere no vuga hama ica kabiri yavuze ukungene amanota yacu aratandukanye amanota yacu twebwe ngaha umuntu ase ushobora kufise 70% mugabo buri umuntu uri hasi cyane hano ariko 70% muri Afrika ugasanga amanota menshi cyane ariko rero abanyamerika baraduha opportunity yo kuvuga ngo wandike ubabwire igituma bagukira umunyeshuri muri uriya moma nasanze kubera amaculture yacu usanga tutarunkuriya mwanya uriya mwanya n'umwanya wo kwidandaza muri Amerika uridandaza muri Amerika urandika ukavuga ati jewe ndaza ubwenge igituma afise amanota nuko nije ndi wa mbere kandi wanyuma afisaye ukabisigura ibyo bintu byose iriya bakubwira ngo ese wandika n'umwanya wo kuvuga igituma bagutora mu bandi banyeshuri ikindi na hanura nuko ntitwilimite cyane kuvuga ngo ama university mato ariko tugende turondere na zira za Harvard tuzaplike ko kuko na yas nimba ushoboye kwishura umubyeyi ushobora kwishurira umwana wawe ari amashuri n'amashuri urumva unayizeho ubuvuzi yuko kabisa ibizokurikira bizoba byoroshye urumva warize Harvard warize za Yale ubuvuzi yuko zijya Ivy Leagues wazizemo hari icu zokura kandi biroro sinovuga ngo biroroshe ariko birashoboka ko ushobora kuzaplika nabwira ko bashobora kuzaplika nabwo ni hahandi ushoronka wa mwanya wo kwidandaza ukavuga ati jewe nanje ndabona ko no kwiga muri Harvard nk'abandi cyangwa no kwiga donc ntibagira ubwoba bwo kuvuga ngo reka tugire kuri aya mashuri mato hanyuma ikindi naco nuko iyo wapritse bakaguha ishuri hariho ama opportunity ya ama scholarship ayo rero urayabaza harayo bakubwira harayo baguha ukicaplika ariko haraha yandi kwa kundi nyene urondera muri Amerika urironderera inzira uyu ashobora kuba twiga hamwe twaronka ishuri rimwe bakambwiye ati uzokwishura reka dufate 20000 dollars je nanje nkabwira nti 20000 dollars nayo mfise ariko kubera ubwenge bwanje kubera nzi ico nzokora kubera nkina sport runaka canke kubera nzi ko nzoza gukontribua mu ngabanye ugasanga ndagiye kwiga kuri 5000 kandi na uyarize kuri 20000 kandi twiga bimwe hahandi nyene donc nukubwira ubushakashatsi kufata umwanya ukaronde ukagira ubushakashatsi hama Amerika ni igihugu ciza co kwigamwo kuruta no muri Afrika nubwo twagiye tuvuga nubwo twavuze ko byoroshye ntibyoroshye cyane ariko ni igihugu uvamwo umwigisha akabona ati mu banyeshuri bandi bose akamenya ati Karera canke Belyse hari ikintu namubonyemwo akazogushikana aho ugomba kugera donc no biba encourage cyane ko baplika mu kiganiro cya mbere we na Claude mwakoze mwavuze ko mwakomoje ku kantu kavuga ngo ibintu byose ni amakuru iyo ufite amakuru burya ugera ahantu henshi cyane ikiza abari kuvuga ngo ugushirika ubute ukavuga ati amakuru ndagiraho gute niba ufite ikintu runaka ushaka kugeraho niba ufite ntuvuge ngo kubera ko Belyse ari kugikora gutya reka nkuru gikize inzira ya Belyse wowe gerageza nawe ushake andi makuru aho uvuga ati yagikoze kuri kubera iki none ayo makuru iyo afite yubajije ugutinya kukabaza ibi mubikora gute abantu ukajya kwibariza niba uri ku ishuri warabonye niba admission ukajya kubaza nabigenza gute ntuze gusa okay papa ari mu Rwanda azajya yohereza amafaranga nishyura ishuri bityo byose ahubwo tekereza ko ndi hano ku ishuri ni gute nafasha nk'umubyeyi wanjye aya mafaranga yishyura akagabanuka nibyo Belyse yari kuvuga ariko ugatinyuka ukabaza ni amakuru adufasha kugera kuri byinshi cyane kuba twicaye na hano nuko umwatumenyesheje turi gutanga amakuru ni ikintu cy'ingenzi cyane nibyo ariko biterwa n'uburyo twakuze n'umuco wacu kare uziko iwacu abantu bagumana ibintu ariko ndabyizera neza iminsi mumaze hano mwagiye muhinduka mwaratinyutse ntago bikimeze nk'uko mwari mumeze abantu rero bakiri iwacu benshi ntago babikuriyemo ni ibintu tugomba gukomeza kugenda tubabwira tubigisha twibanze cyane ku bantu bari muri Afrika cyangwa bari hanze ya Amerika kandi dufite urubyiruko rwinshi ruri hano dufite ubushobozi bwo kwiga
opportunities zirahari ariko batiga mwe mubona nize niye mpamvu wenda ngarutse kuri ako kantu kambere narivuze ngo namakuru navuze ko ngiye kurangiza ishuri mu byo niga mbisobanuye mu buryo butagoroshye niga program yo gufata amashusho y'umutima byo bita echocardiography nzayirangiza mu kwezi kwa gatanu mu minsi mike ariko iyo program niga mbashe kuyirangiza nta deni mfite ndashe kuyirangiza nkishyu igiceri na kimwe kubera iki nabimenye kubera ko umugenzi wanjye yaraje arambwira ati kuri iyi application runaka kubera ko numvaga ko mfite inyota yo gusubira mu ishuri kandi numva wa mugani ko mfite ikintu nshaka ubumenyi nshaka kwiyungura nubwo narinzi ko mfite indi degree nakwiye mu Rwanda ariko nkavuga ati okay reka nsubire mu ishuri bwibimfashe icyo kintu cyose nuko umuntu yaraje arya kara kubwira ati nga namakuru ayo namakuru aba ari public ntagari nka bya kwakunda uvuga ngo nubwo twaba tujye tuvuga ngo bafite bazafata abantu 10 sibyo nkavuga ati ariko ibura abantu 10 bura ntibaranjye kubimenya reka iyi nkuru nyishe rare ni gutyo rimwe na rimwe abantu bashobora kubitekereza ino ariko nubwo uri kwanga gutanga ayo makuru ntagari ufata icyemezo cyanyu ushobora kwanga kumbwira ati hano hari opportunity runaka ariko nubwo utabimbwiye ugasanga nawe ntago bagufashe kubyumva ikintu cy'ambere rero niba hano abari opportunity nyinshi cyane ariko rimwe na rimwe wa mugana umuntu akavuga ati reka mbanze mbimenye ndebe ko bamfata niba bamfata nibwo nzakubwira cyane rwose kare ugasanga iyo mitekereze nk'iyo ngiyo iyo uri mu gihugu uri mushyashya ukeneye kwiintegra ishobora kudusubiza inyuma rimwe na rimwe nka community ariko ntago abantu bose ariko bameze abantu amakuru hari abagerageza kuyatanga akaguha amakuru yibanze kubura tigenda ukomanga hanga runaka ibintu byo byose biragenda neza byose rero ni kuri kwa guherekanya amakuru byato bituma ngaruka ku kibazo warumbajije ngo kwiga ese gufata icyemezo cyo gusubira mu ishuri niba ari cyo warumbajije rimwe na rimwe hari igihe ntabwo biba byoroshye nk'uko twatangiye tubivuga ura nkanjye nzi ko nasubiye mu ishuri igihe ntabwo uburyo nabitekerezaga ntabwo ariko nahise mbibona ngitangira umwaka wa mbere wakurikiyeho nahise mfa nduhuka fata umwaka w'ikiruhuko kubera ko nasubiye mu ishuri icyo gihe ubwo habahajemo gufata ideni ry'imodoka ariko ngo inzu mbamo ntabwo ari iyanjye ngomba kuyishyura umwaka wa kabiri ndi mu ishuri mbona ibintu bitangiye kumbana byinshi cyane navuga ati ntabwo mbishoboye fata ikiruhuko buriya ni na byiza ko iyo wumva unaniwe iyo wumva hari ibintu utari kubona neza rimwe na rimwe uzajye wicara utekereze neza ufata ikiruhuko ndabizi ko rwari urugendo rutoroshye ndavuga ati reka mfate ikiruhuko niba ari gukora cyane nkore cyane none umwaka utaha icyo kiruhuko nafashe cyaramfashije cyane ari byo rimwe na rimwe hari igihe umuntu akubwira ariko urakiga ariko ntabwo yibuka ko hari umwaka ntabwo nafashe umwaka w'ikiruhuko ngo ngere byandike kuri status yanjye ngo ntabwo ndi kwiga nafashe ikiruhuko kubera ko ngende nari nzi procedure ndimo n'ibiki byose nkavuga ati ikiruhuko ni cyiza cyo kwitekerezaho ukavuga ati reka nshake ubundi bushobozi niba ari gukora amasaha menshi arenze 40 ku cyumweru nyakore ndabikora birakunda biramira nkabageze ku musozo ariko muri rusange icyo nabonye iyo kwiga ntago byoroshye si ngombwa ngo twese wenda ngo dukore bimwe tuvuge ko tugomba kujya mu ishuri ikintu cyose buri muntu arimo ajya gikora neza byarushaho kugenda twuzuzanya muri sosiyete ariko haba hari izindi challenge twigeze gukomozaho kugira ngo dusubire mu ishuri amplitude nasubiye mu ishuri burya uri umuntu mukuru si kimwe nk'uko ushaka gusubira mu ishuri ufite imyaka 20 cyangwa se 18 njye naje nararangije muri kise so ntago nari umwana kuvuga ngo ngiye gusubira mu ishuri nari nzi ibyo ngiyemo neza nari nzi ko igihe nikigera nkumva ko naniwe nzaruhuka ariko ntago nigeze giving up ntago navuze ngo ubwo nduhutse reka byihorere burundu navuze ati oya ngomba gukomeza nibura nkagira ikintu nibura nkazicara nkavuga ati intego runaka iki cyiciro ndakirangije wenda n'ikindi gihe mu gihe kizaza wenda nzasubira mu ishuri ntabwo mbizi ariko
n'umuntu namara kuruka nabwo yabitekerezaho ariko karera wavugaga abantu bahisha nange warampishe nge naguhisha iki warampishe none se kutamaye makuru nange nje kubyiga wenda gukondishwe kare nokuri ndagushimiye yitamanyaje utanze harimo benshi hano batinya kujya kwiga kubera ubuzima tuba mahano rwose usanga umuntu akora amasaha ijana ijana mirongo itanu na magana abiri kandi ntagaruka kubihitamo niyo sisitemi irabimutegeka gukora sacrifice rero imeze gutya ukitanga ukiga unakora gutyo ni ikintu muri intwari rwose ni byiza yuko nk'abantu baje ari bato bakureberaho ukazajya ubayobora ukabereka inzira waciyemo ntuzabayishe nkanjye nge waramishe ubu nanjye mba ngiye kuyarangiza ariko waracecetse nta kibazo kuko yampaye hari n'abandi batoya bari bumvireho ni ukuri ni byiza cyane ikibazo nakubajije impamvu nakikubaje ni uko hari urubyiruko rwinshi hano rutiga kandi bafite ubushobozi hari na opportunity nkibaza umuntu ashobora kutiga kubera yenda nk'abamaze gukura bafite inshingano nyinshi cyangwa yenda baranarangije amashuri aho bashaka kugera ariko ugasanga umuntu yavuye iwacu atarayigana university akazana akajya mu mafaranga akanga kwiga beri wowe experience wagize waje hano ukiri muto gatoya uriga none ugezeho kuri gukora masters abana batoya bari hano motivation yawe wagize ni gute washaringa nabo wabamara impungenge bafite ntibagire inyota y'amafaranga make y'aka kanya ahubwo bagire inyota y'amafaranga y'ejo hazaza bo ikintu cya mbere nababwira ni uko bige kandi iyo umuntu ariko akubwira kwiga kenshi wumva umengana ibintu bikomeye ariko tugomba kwiga bisigura ngo ugomba gukora izo sacrifices zose zishoboka kugira ngo wige unye tugeze muri mu gihe umuntu wese usange intego dufise turashaka gushika kuri ibyo bita ngo financial freedom turashaka gukora za business turashaka gukora isinzi icyo umuntu wese afise intego ariko mu gihe udafise ubumenyi mu gihe utize bizokugora kuhagera jewe nshobora kugura business naragiye mu ishuri bikampa kubera kumenya ku ishuri twiga amategeko y'ingene ugura business biyatubwira ko twobikora kugira batubwira ingene twa filing amataxes uramenya hari ubundi bumenyi uronka ariko wowe utagiye mu ishuri ukumva ko nawe wabikora kubera ufise kumbure amahera bizogutwara umwanya munini bizogutwara kuba hari icyo wohomba imbere y'ukuzogera ku bwa bumenyi ariko chance uba ufise warize ugira icyo nokwita shortcuts kugera ku ntego kubera ubumenyi ikintu ndababwira ni uko iyo mwige kandi biteye ubwoba tukiza natwe imyaka icumi iheze wumva kwiga ari ikintu gikomeye bakubwira ko cyane cyane bakubwira university ukumva ni ibintu unatekereje kwiga gukora ukumva ni ibintu warindira ukazokwegeranya amahera ariko ubijemo ndababwiza ukuri ko je ntangura sinigeze ntangura nzi ngo amahera azovahe ariko iyo watanguye ndababwije ukuri ko uraheza uzi intego ufise nanje narahejeje ntishuye kandi nta deni mfise kandi sindi umunyamerika sinakuriye ngaha nk'uko nabibabwiye ariko kubera wageze haragera hano je ndibuka harageze periyode bambwira ati ugomba kwishyura kandi ntagira amahera ntarabati iyo nishyura rent nkishyura amabills amahera nsigaje nkishyura mu ishuri ntibiza gukuvamo nandikira ke iletre perezida wa USM ndamubwira ati jesi ngiri nyine nishyura amara gati nta kibazo turakwishuriye kandi tugwaye na scholarship igihe kize ariko iyo utari muri iyo situation uri hanze sinzokubwira ngo niwagerayo ariko ubijemo nutangura uraheza hamuhejeje rero chance ikintu ngomba guhamagarira abajene abacanga bakiri bato nuko amahera uri kuraronka wakoze amasaha amajana abiri kundwi je nibaza yuko nayabona nkoze amasaha mirongo ine kundwi urumva iyo difference habaho kwa kundi no kuvuga ngo ubu uzokora kuva kuwa mbere gushika dimanche amasaha majana abiri taxi baranagukureho nyine warushe wagizene wegeranye ariko inyuma yo ku ishuri uricara ukabalance ugashobora kuvuga ati ndakora ndafise carriere kandi ndiko ndakora na business plan mu myaka iri imbere ugasanga biranoroshe ko ugira hotrete hakiri kare nk'uko twese tumva nibyo dushaka nibyo zigomba kugera ko
Muri rusange akenshi nk'inama tuba tugomba kubwira nk'umuntu wese wumva ko afite courage zo kubasubira mu ishuri ni ishuri rigufasha so kuvuga ngo ni ntago tujya mu ishuri tuvuga ngo tujye kubabakire icyo cyo ugomba kukibagirwa ntabwo tuvuga ngo ishuri ikintu cya mbere rigufasha no kugira critical thinking ku kantu kose ubona uhura nako mu buzima busanzwe tuvuge nk'urugero ukuntu twicaye hano ukuntu we nk'umuntu turi kuganira ukuntu ameza setinze ukuntu hari mu cameraman hariye ibi byose iyo ubibonye gutye what is the physique what is the chapitre bita optique géométrique uhitumenya ukuntu kubera iki aya matara setinze gutye you know ako kantu kakibazaho ni nubwo physique nta hantu ukoresha mu buzima bwawe busanzwe ariko haraho isanga mu kazi ntawe ikoresha ariko hano uraje uyisibona nubwo ari umutumirwa wenda wize physique wayifashe muri secondaire uragenda wiga amategeko ariko ukabona ibintu biteye gutya kubera iki ni akantu nkako ngako kagatuma kavuga ati nimpura na situation yari yose ishuri rizamfasha gutekereza overcoming iki kibazo cyangwa se kukibona mu bundi buryo nicyo cya mbere ishuri rigufasha ikindi wenda nka challenge cyangwa kuri cya kibazo warubajije ngo abantu abajene bahano kubera kiba tiga bakize cyangwa bibagora gufata icyemezo cyo gusubira mu ishuri kurundi rumwe urabumva kurundi ruhande ku ntego ndende nabwo ugasanga habari mu kibazo tuvuga umujenerage uvuye mu Rwanda uvuye mu Burundi ntabwo wigeze winjiza $4,000 by'amadolari ntabwo wigeze amafaranga menshi wakoreye ku kwezi amafaranga menshi wakoreye ku kwezi yinjiye kuri konti ni amadolari 500 tuvuge mu madolari ubwo mu bundi yaba ari nka miliyoni umu miliyoni $500,000 by'amanyarwanda niyo mwenda amafaranga menshi wakoreye kandi none wagera hano ukabona $4,000 birinjiye kuri konti asubira kuvuga nzabasubira mu ishuri ryo gukora noneho akaza iyo conflict yo kuvuga ngo amafaranga na stress yo kujya mu ishuri ariko ku ruhande rugomba gutekereza aya mafaranga $4,000 nubwo nyinjije nakoze amasanga mu cyumweru aya mafaranga $4,000 uyinjije nta akazi wenda uri gukora nta special skills gasaba ariko uri kuyabona kuri konti iri kugenda yiyongera uyinjije wakoze amasaha tuvuga $120 mu cyumweru nibwo kugira ngo ngize amafaranga $4,000 kuri konti yawe noneho aho ishuri biza gutandukanira nuramukugiye mu ishuri ukarangiza ukabona akazi nuko ayo mafaranga nkuko Belyse yabikomojeho urayakorera urangije ishuri ubonye akazi yakorera mu masaha 40 ariko hejuru y'ibyo byose hari quality of life yawe ihinduka niba tuvuga gukora akazi ko guhera mu gitondo kugeza nimugoroba 8 to 5 uzataha uhure na famiye yawe niba se ufite ibindi bintu ukora uzataha n'izo business ubone umwanya wo kuzitekereza ariko muri bwa buryo bundi bwo gukora amasaha menshi ku cyumweru usanga wenda ugera mu rugo saa sita z'ijoro urabyuka mu gitondo ngere kugenda quality of life y'abo bantu babiri ibitandukanye nubwo uwo muntu ukora ayo masaha ashobora gukora amafaranga menshi ukora amasaha 20 ashobora kwinjiza udafite akazi kari professional ashobora kwinjiza amafaranga menshi kuruta wa wundi ukora akazi k'amasaha 40 mu cyumweru ku manywa gusa ariko uburyo ubuzima bwabo bubaho babaho babwenjoyinga biratandukanye ni amplis bigomba no kubitekereza mu gihe kirekire ukavuga ngo ese ningeze imyaka 50 ntago burya kwiga ntago kuvuga ngo ujye muri programu y'imyaka 2 cyangwa imyaka 4 gusa hari udu skills duto ushobora kwiga tukaguhindura ubuzima utarinze kuvuga ngo ugiye kwicara mu ishuri imyaka 4 ukabitekereza mu buryo ningeze imyaka 50 55 ese nzaba nkibasha gukora aya masaha gutya nubwo wenda amafaranga bazaba bagomba ku isaha ashobora kwiyongera ariko na cost y'ubuzima muri icyo gihe cy'imyaka izaba yariyongereye rero rimwe na rimwe ukavuga ati nubishobora ujye mu ishuri byagufashe gutekereza n'ibindi bintu byinshi cyane ariko utanabishoboye nayo masaha uyakore ariko nabwo uyakore ufite imigambi myinshi ufite gutekereza ukavuga ati amafaranga ndi kuyakorera ariko buri wayashora muri business uwagura inzu sinaba niteganyirije ko aba ari ibintu byoroshye kuba wabikora uwashaka nguri kamyonyi ishyire mu muhanda ntibyaba ari byiza ibintu nk'ibyo ngibyo noneho ukumva ko buri wese nibura ubuzima buri kugenda buzamuka mu buryo bugiye butandukanye
kandi nshimikiye ku kintu akomeje kuvuga ni umuntu nagomba twese ntidushaka gukora za doctorat twese ntidushaka gukora za master canke ngo tugire hari bivanye n'intego ufise bivanye n'ikintu ushaka gukora ushaka kumva ati je ndashaka gukora business runaka genda wige ku ishuri rya business canke genda ufate amakuru wige kugira ngo bakwereke ingene uzotangura amategeko impapuro ugomba kumenya ingene uzokompleta ama application nimba ushaka gukora real estate ntugomba kubanza kuja kwigira imibare uje muri harama abantu babigisha ntibivuze cyane ngo genda ariko umenya ibyo naye amasama amajana biri kurakora ku cumweru fata class wafata class ikakwigisha kungena ayo mahera wayakoresha neza je ndi mukatugishika ngaha nakora muri goodwill arakazi entry level akakazi uzitwese dukora nkora bakakubwira ati tuguha tuzokubwira ibintu bakakubwira bya 401k ukavuga ati no kandi ntuzi ibyo ari byo oh 401k ubunye nyuma wamenye ati ni ikintu gikomeye yumvira imyaka yose maze iyo ntangura kubimenya ariko ni ibintu kubera utaho se information kubera utaba warize ntumenya namategeko ya ntumenya ati ibi niyo nabikora bizomfasha uko ariko ntushaka singombwa kubanza kuja muri universite canke ariko ugomba gufata notion umenya n'ururimi kintu gisanze simple as that harabantu babaye hano mugabo gasanganye bashobora kugira conversation mu cyongereza kandi tubiri mu gihugu kivuga icyongereza ahantu hose ntuzo ntituvuga ikinyarwanda ntivuga ikirundi fata goka class kuri YouTube hari ama class ari free ariko umuntu arondere cyane kugira ubumenyi arondere kuvuga ngo aho ndubu reka nte yindi ntambwe mvuge menye iyi information kandi bazabana narize karera yarize hari class ari gufata maybe uwo ushaka gufata hari ibyo ariko arakora yabwiye ko ariko yiga ibintu byo gufata amafoto y'umutima maybe nawe wari warubishaka cyangwa warubyifuza cyangwa warushaka kumenya ingene yahageze muhamagare hama ndabizi ko si kenshi abantu batanga information nkuko yavuze hari igihe abantu babihisha beri numvishije uvuga ku byerekeye ururimi twese twize muri system ya francophone aho batwigisha mu gifaransa nubwo nyine byahindutse bamwe nkabo mu Rwanda tukiga mu cyongereza ariko nk'umuntu wize mu gifaransa akaza hano agasanga ibintu byose byiga mu cyongereza beri ni imbogamizi zihari ese ni gute umuntu yadapta ni gute umuntu bimworohera guhita yiga icyo cyongereza kuko hari benshi batinya kubera ko batinya urwo rurimi kuko arirwo batizemo ikintu cya mbere nyine twese ko twavuye muri sisiteme z'abafaransa igifaransa ni ururimi rugoye cyane ariko icyongereza ni ururimi rworoshe kwiga ariko bisaba yuko ugomba kugumusubiramo ugomba kubivuga ugomba kumviriza hamukamenyera so ikintu nyamukuru umuntu yokora nuko yorondera kwiga ururimi ururimi hari ibi ama centre yigisha indimi nko ngahanya hariho za doubt hariho amakuru usanga atangwa ariko je makuru ni siyo atuma uvuga icyongereza igituma ikizotuma uvuga icyongereza no kuvugana n'umuntu hama rero kubera imico yacu abarundi n'abanyarwanda twanka gukasura ariko ugasanga umuntu arifata ariko ugomba kubivuga nubwo bipfuye ejo umuntu ndabakunda iyo uvuze ikintu kiba aragukosora ejo ukamenya ati ndakivuga gutya ariko ugomba kurondera abantu muhura ugomba kurondera ukungene umenyera kuvugana n'abantu kugira ngo cyacongereza hagere igihe ukivuga warize mu gifaransa ntuzokora mu gifaransa hari ubuzi bwinshi dufate nk'akarorero hano muri leta ya Maine buhari bivanye na diplome ufise wakuye muri Afrika wo bikora kandi uganakora birenze ariko kubera tarurimi ugasanga turiko duhagarara mu buzi bwa bundi nyene bwa buzi no vuga ngo ushaka kuba unaciriritse ugasanga umuntu azubwenge kandi afise na nicho no kwita skills ariko kubera ururimi bituma asettlinga ku bintu nyene ubuzi bwo hasi aja hasi ku buzi bwo hasi ariko no bahamagarira cyane kwiga ururimi gufata umwanya kumviriza guhindura nyene tumenyere guhura nyene sinibaza ko hariho ibibanza abantu b'abarundi n'abanyarwanda duhura tukavuga icyongereza gusa twese tutatumbwira ikirundi tutatumbwira ariko ntituzo kwigira tukimenya ariko ugiye maybe ukaba integre muri community nimba hariho inama z'abantu baturanye bavuga icyongereza genda nawe vuga
vuga ibyo bifuye ejo uzobivuga nabe ariko aba twese nitwaje tuvuga icongereza neza twaje tubivuga bifuye ariko tugenda tubenye bigenda bitera imbere uwumvirije ko kuma voice mail twatanguje nayo tugenda ushobora kubona ko ari itandukanye cyane ururimi kugira ngo rumenye no kuruvuga buri munsi ugahoza muri community nkingi nabwo hari habarimo imbogamizi rimwe na zimwe wa mugani nkuko yarabivuze ahano duhurira kugira ngo tuvuge nk'urugero niba duhuye turi kureba uyu munsi yabaye match ya Real na Barca niba turi kureba tuvuge mu cyongereza cyangwa iki tumve ko kandi n'ikindi kintu bayitavuga ko wirata utangiye kuvuga mu rwo rurimi okay n'ikindi kintu kiba gihari usanga buri wese ari kwitinya ariko se nimvuga mu cyongereza nka kotoro ukunyumba ngavuga ikintu gisekeje ko bari buze kugenda bavuga ngo ariko ururimi kugira ngo rumenye no gukora amakosa nta muntu umenye urimo atakoze amakosa rero biba bigusaba kugira ngo tinyuka amakosa yakore uguseka zaguseke ariko wowe nuvuga ati ndashaka kugera kuri level muri mu cyongereza mbashe kuba nagira ikiganiro tuze twicare dukora interview mu cyongereza tuze ugende abantu ubonana nabo muganire mu cyongereza nibo bizi nta kibazo uzagiye wemera ayo makosa uyakore kandi buhoro buhoro niko kuko twigororimi kubera ko twize mu gifaransa nkanje nize mu gifaransa ndake nize secondaire mu gifaransa primaire nize mu gifaransa ntangiye kaminuza ntangira kwiga mu cyongereza urabizi ariko icyo giye nabwo hari giye rimwe na rimwe kubera ibyo bintu twagiye duhora nabyo buryo system yari imeze wenda kuri bamwe yaduteguraga neza abandi ugasanga challenge ziracyahari ariko kuri 7 nyine tukandikaho fluent french fluent english wenda maybe nani cyo nakimwe wumva utabiri bikugora kuba wabivuga byose ariko at the end ugomba kuvuga ati ngomba kumenya ururimi ukabikorera uka nabwo shyiramo efforts zawe kubera ko utabyitayeho neza ushobora gusanga niba ukora nka twatuzi tundi dusanzwe ururimi rwawe rushobora kuzasubira hasi kuruta urwaruzi cyane rwose nagira ngo dusoza noneho nurere uruhare rw'ababyeyi kugira ngo bashigikire abana kujya ku ishuri muchamake ababyeyi baba hano ni iki bakora kugira ngo abana basubire ku ishuri niye motivation babahereza mbese ni uwe buryo bashigikira abana cyane cyane burubyiruko kugira ngo bajye ku mashuri nkanje ku giti cyanjye kuri uburyo mbitekereza nuko umubyeyi agomba guha umwana we umwanya munini akamenya uburyo ase ku ishuri umwana yitwara gute niba ku ishuri baguhamagaye ngo ngwino mu nama y'ababyeyi gwino tuganire kuri iki kibazo cy'umwana wa ukajyayo iyo shift ufite ako kazi ufite nubwo wagasiba buryo umwana abakomeye cyane icyo iyo suivi uri gukorera ku mwana wawe iramutegura ku bintu byinshi cyane abafite abarimo bamwigisha abafite abamukoresha devoir kubera ko hano rigiye ba n'umwana iyo babonye wenda ari gusubira inyuma mu buryo runaka buri shiri rifite abantu bagufasha ku isomo runaka wenda tuvuge ntago imibare uri kuyumva cyangwa uri biri kugorana ukuntu baba bafite umuntu bazaguha ku Rwanda akagenda akakugisha imibare we mubyeyi ushobora kuba iyo mibare ntayo zi cyangwa se udafite n'umwanya ariko ukazajya umenya ngo umwana wanjye niba yavuye ku ishuri ari kumwe n'abari kumufasha kwiga imibare ukagerageza gukora iyo suivi umubyeyi umwana na mwarimu n'ishuri byose ukamenya ko uburyo biri kugenda ikindi abari abana kubategura kuvuga ngo umwana kubera ko hano bakunda kugira option nyinshi cyane ugasanga umwana aranje nka high school arumva arashaka gufata gap arashaka kwicarira arashaka kuruhuka ukavuga ati uyu mwana nubwo agiye kuruhuka agomba umwaka agomba gukora miki akamenya ngo niba ari gukora ama application ku mashuri meza aba ari byiza benshi bayatangira bakiri no muri high school ku buryo bahita banarangiza batangira ariko ibyo byose ukamufasha ukamukora suivi kubera ko n'ubuzima ukuntu tubaho hano usangamo nk'umuntu ufite famiye wenda baba nko muri apartema umwana wawe ubona uburyo akora devoir hari byinshi bibarangaza byinshi cyane ku buryo y'ubwana utamufatiranye muri iriya myaka ari kurangiza high school bikugora kugira ngo unamufashe yagiye gutangira kaminuza ariko ikintu cya mbere nabonye hano nuko gerageza uganire n'umwana vugisha umwana umubwire ati kwishuri biragenda buri munsi devoir zawe wazikoze zose ubimubaze abikwereke nubwo ushobora kuba utabyumva kubera ko ushobora kumubyeyi ari kwiga icyongereza umwana ari kwiga icyongereza ntabwo ababyeyi bacu cyangwa ababyeyi bafite abana hano usanga nta cyongereza baba bazi bamwe na bamwe
ariko ukagerageza gukora ako kantu ko gukaswive ndagushimiye Karera na Belyse nizere ko nitwongera kubatumira muzaza ikiganiro abona ko ni cyiza ariko gikeneye umwanya uhagije kandi ndabona iminota yagiye amasaha yagiye ndagira ngo akanye mbaho umwanya mubwire abantu bakurikiye Connection TV ikintu cyo cyose mushaka Karera nicyo yabwira abantu badukurikiye Birago cyo kibazo ndikumva gitoroshye ariko icyo nababwira nuko buri muntu wese ukurikiye iki kiganiro nizere ko hari ikintu yungukiyemo kandi turabashimiye ko mwadutumiye nimuna dutumira tuzongera tugaruke twitabira ubutumire ikindi nkuko twavuze ku bintu bya education niba wumva ufite inyota ukabutuye nko muri leta ya Maine cyangwa se n'ahandi hantu muri iki gihugu cya Amerika n'ahandi hose ushobora kuba amakuru twasangiye hano twaya gusangiza ku buryo bwihariye afite uburyo yanyura kuri Connection TV akaba yambona cyangwa se akaba yabona Belyse byaba byiza ko experience tuba twaranyuzemo twayisangiza nabandi cyangwa se wari wese uzashaka kumenya byinshi birushijeho ku byo twavuze yazagerageza kuba yabandikira mukaduhuza murakoze cyane Belyse wowe nanje mbanze mbashimire ko mwatuzanye kuri Connection TV iyi ni ntango nibaza yuko nziza ngo kuri community nabo bose bifuza information ko information twazivuze twazipartage ariko kandi nanje nemerere umuntu wari wose akenera information nize hano akanya gato high school nagiye muri community college nongera njya no muri 4 year college urumva fise izo experience muri izo nzira zose ko nanje nzoha information ababaciyeho canke n'abashobora kudushikira tukabafasha tukabaha information ariko ikindi no kongera ko canke no vuga ndangiza nuko kuronka ubumenyi n'ikintu cangombwa ni ikintu cangombwa kandi n'ikintu dukeneye kugira ngo tugere ku ntego yariyo yose uko yabimeze kose murakoze cyane Karera na Belyse ndabashimiye iki kiganiro tuzongera tugikomeze nizere ko nimbatumira muzagaruka dufite umwanya uhagije kandi ndizera neza ko abantu bakuri iki kiganiro byabagiriye akamaro kandi bizagirira akamaro abantu bose ndabashimiye cyane ndagira ngo nshimire abantu bose bari bakurikiye kiganiro twari turi gukora kuri Connection TV ndizera ko bizagirira akamaro abantu bose inama zavuzwemo hano abantu benshi bazazikurikiza kandi nkabambijeje yuko tuzakomeza kugerageza uko dushoboye kugira ngo dutumire abantu benshi kugira ngo abantu batange ubuhamya Connection TV intego yayo ni nyinshi ariko iyambere ni ukugira ngo ihuze abantu ifashe abantu kugira ngo turusheho guhana amakuru kugira ngo turusheho guhuza abantu nkuko Connection TV yitwa reka mbashimire rero mugire ibihe byiza mwari muri kumwe na Larry Muganwa